Ronakire umuvugizi wa Traffic Police Senior Superintendent of Police René Irere mwaramutse neza. Mwaramutse. Mumeze neza. Na mahoro. Yego natwe na mahoro tumeze neza. Hanyuma rero tureka twerekeze mu muhanda uko byifashe haba hano mu mujyi wa Kigali ndetse no hiyero hino mu turere dutandukanye mu muhanda umutekano ni wose. Umutekano meze neza. Ndashimira abaduteza amatwi muri aka kanya. Ariko nkanashimira nyine n'ubuyobozi bwa radio bwaduhaye umwanya mwiza wo kugira ngo twibukiranye bimwe na bimwe mu bitagenda neza cyane cyane ku bijyanye n'umutekano mu muhanda. Nk'uko bari mu bimbaza umutekano mu muhanda umeze neza muri rusange, intambwe iragenda iterwa umunsi ku wundi. Urabona ko hari impinduka nziza zituganisha mu kurwanya cyangwa se gukomira impanuka. Ariko nta byera ngo de cyumweru gishize nk'uko twaduherukanye kwa gatanu ushize hagaragaye impanuka z'ubwoko butandukanye, ariko nyinshi nizoroheje hejuru ya 90% ni za zindi z'imodoka zikubana cyangwa se n'umuntu akaba yakomereka ariko bitari bituma ajya mu bitaro akajya kuri centre de santé bakaba bamupfuka agakomere agataha. Nyinshi rero zagaragaye mu mujyi wa Kigali ni naho zikunze kugaragara kubera ubwinshi bw'ibinyabiziga bigenda mu mihanda yaho. Naho izahitanye ubuzima bw'abantu nabwo inyinshi zagaragaye mu mujyi wa Kigali. Hakurikiraho intara y'Iburasirazuba, intara y'Amajyepfo n'Amajyaruguru, niho hagaragaye impanuka nkeya zahitanye ubuzima bw'abantu. Ikigaragara gishyashya muri iki cyumweru ni uko izi mashini zikora imihanda nazo zahitanye ubuzima bw'abantu. Twabonye kese ebyiri, ubusanzwe bitari bimenyerewe. Ntabwo twajya tubona imashini nk'izo ngizo zikora imihanda, cyane cyane ko zitaba ziruka, ziba zigenda gahoro, ndetse n'ibindi binyabiziga cyangwa se n'abandi bakoresha umuhanda babibona hakiri kare, kubera yuko ni ibinyabiziga binini birebire biba bicanye n'amatara rimwe na rimwe adasanzwe. Ariko twabonye kese ebyiri muri iki cyumweru. Ni ukuvuga ngo zahitanye ubuzima bw'abakoreshaga umuhanda cyangwa abari batwaye ibinyabiziga? Oya, ni abagenzi bagenda n'amaguru, abanyamaguru. Bivuze ngo harimo uburangare kuko umugenzi nibaza akagenda ku ruhande hakurya. Birumvikana cyane ko harimo uburangare ku mpande zombi, ari nayo mpamvu nyine dusaba abantu kwitwararika niba bageze ahantu hariho hakorwa umuhanda bakamenya ko bagomba kugendera kure izo mashini, ariko n'abashoferi ubwabo batwara izo mashini bakamenya yuko atari bo nyine bari, cyane cyane ko aho umuhanda uba ukorwa gukoresha iyo mihanda ntabwo biba byahagaze. Turasaba rero yuko abanyarwanda bakwitwararika, bakomeza bakitwararika. Impamvu zagaragaye cyane muri iki cyumweru ni umuvuduko urengeje igipimo. Duhora tubivuga ko burya umuvuduko uterwa n'aho umuntu ageze, usibye ahari ibyapa n'ahatari ibyapa. Umuntu yakagombye kureba uko umuhanda umeze, niba hari amakorosi, niba hacuritse, akamenya uburyo abyitwaramo bitewe n'ibihe, byaba ari iby'imvura cyangwa se habuditse ibihu. Yego. Ikindi ni kugendera iburyo bw'umuhanda, nabwo bisa naho byananiranye. Sinzi impamvu abantu badahinduka. Buri gihe tubakangurira kugendera iburyo bw'umuhanda, kegera inkombe ku buryo ushaka kumucaho, ushaka gutambuka abona urwinyagamburiro agatambuka nta nkomyi. Icya gatatu ni ibijyanye no gusiga distance cyangwa se gusiga intera hagati y'ikinyabiziga n'ikindi. Ahandi uri imbere ashobora gufata feri bitunguranye, uri inyuma ntabe yahitamo kubitaho. Yego. Ikindi ni ubusinzi. No mu kanya nta saha irashira numva rwose
polisi bahamagara bati hari umusinzi ugonze igipangu arinjira agonga umuntu wari umuturage wari aho ngaho ubwo yaratashye yaratashye biratangaje rwose kuba umuntu ashobora kugeza amasaha mu gitondo akinywa noneho n'iryo sindwe ryose akagenda akagira ibyo yangiza hari abatangira weekend zabo kuwa kane ubwo ngubwo ndatekereza ko bari muri iyo kategori ariko nkuko duhora tubibakangurira ntabwo niba wagiye mu kabari niba wagiye kwishimisha ntabwo wakagombye kujya kuri vora uzi ko wasomye kuri ibyo binyobwa bifite alcohol ngira ngo mu byo muvuze byinshi n'ibyo bitera accident buri munsi ubwo businzi uwo muvuduko ndetse rimwe na rimwe n'uburangare emerse kugera hariya godiyari hariya bita godiyari uvuye Kicukiro sonatibe mbona imodoka kuri uwo muhanda wo hejuru imodoka ya yururutse afite iminsi ukibaza uti uyu mushoferi ariko ngo hari n'amasaha buriya aba meza cyane yo kugenda nijoro ngo abapolisi hari niba bananiwe hari amasaha meza ngo kugenda nijoro igihe wafashe akantu ibyo ni iby'abantu bakeka kubera ko polisi ikora amasaha 28 kuri 28 kandi uko bagenda biga imigambi natwe niko tugenda twiga indi ubwo rero ikiza nuko bazi nuko bakabivaho badatekereza yuko bagomba gukorera ijisho cyane nta n'impamvu yo gukorera ijisho kuko n'ubundi ubuzima bwawe ubuhasize cyangwa se nitabuhasiga kinyabiziga ukagikoresha amafaranga menshi burya nawe ubutaye umwanya ubutaye n'igihe ahubwo sinibaza impamvu bakorera ku jisho kandi polisi yifuza ibyiza yifuza ko umuntu agira amahoro hanyuma mwatangiye muvuga ngo umutekano w'umuhanda biragenda biza nibyo niyo uganiriye n'abantu hirya no hino batandukanye hari byinshi bamaze kumenyera cyane cyane mu muhanda izo kamera wasangaga abantu mbere bibavuna cyane bibaza bati izi kamera tuzagerayo ryari ndetse tukareba na za speed governor muri buka zikishyirwa mu modoka abantu barasakuje cyane ariko nibaza ko niyo bari muri kuganira bavuga bati rwose hari ikintu polisi tuyishima yakemuye akarenge twagashyize kutarenga abenshi baravuga ngo ntakurenza 60 nahageze ha 80 ati oya nta kizere agatima gahita kagaruka kuri 60 nta kizere ngomba guhama kuri 60 kuko izi kamera sinzizeye abenshi bazi yuko zirimo 60 hatarenga ok ubwo twageze kuri rya koranabuhanga ubwo tuvuze speed governor tuvuze izo kamera zo mu muhanda ibyo aribyo byose zirabafasha mu kazi ziradufasha mu by'ukuri impinduka abantu ntabwo bakunze guhita bayakira ngo bumve yuko izanye ibyiza ariko nk'uko wari ubivuze buhoro buhoro bagenda babona yuko hari icyiza izo mpinduka nyine zazanye tumaze iminsi tubona tweets nyinshi zivuga ku mikoreshereze ya mubazi naryo n'ikoranabuhanga ndetse hari bamwe bashatse kuyiresistaho ariko mu byukuri ikoranabuhanga rifite ibyiza byinshi bimwe ngira ngo tuganireho turebe n'icyo ritumariye icya mbere ni ibintu bijyanye na agisida abantu bakora agisida bakatoroka akagenda ibintu mu byukuri byo kugaya akagonga umuntu yarangiza we akikomereza urumva nta ndangagaciro zirimo nta n'ubumuntu burimo ariko akenshi yakoze agisida abagira ngo ahari azimanganye ibimenyetso ntihagire umumenya bityo kiriya kigo cya Ford Garanti aba aricyo kizishyura ibyo yangije akagonga hari abajya bacika mu kababura burundu baragenda hari abagenda ariko abenshi bagenda ngo ikinyabiziga bagisize oya hari n'abayakomezanya nacyo iyo gisize bwo ntibumuba mumufite aho ngaho ikinyabiziga ho iyo agisize nyine kiba bigaragara ariko niyo atagisize akenshi abaturage baba bari ku muhanda baduha amakuru batubwira ati plaque runaka nigonze twe tugakurikirana burya ngo ubu babonwa n'uhagaze kamera ziri ku muhanda ni nyinshi cyane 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 muri Kigali ariko aragenda akajya mu nkengero za Kigali agakubita mu gipangu icyo kinyabiziga agatekereza ko tutamugeraho muri aya mezi 6 ashize kuva mu kwa mbere twabonye ibinyabiziga 116
byagunze birirukanga ariko ni igifungo babatinya cyangwa no kugira ngo abishe burundu bayoberwa wakoze cyane cyane cyo ngicyo hari abakora accident gutyo nta assurance nta bwiteganyirize bashatse bw'ibinyabiziga byabo bakaba bagira nyine ngo bagire ibyo bakavaringa bahisha hari abandi bashobora kugonga gutyo batwaye ibiyobyabwenge kugira ngo akumva aramutse ahagaze nyine byagaragara yuko ari amafuti nk'ayo ngayo yararimo ibyo rero nshaka kubwira abantu nuko nta umuntu burimo kugonga ukagenda yaba umuntu akomeretse cyangwa se yitabye Imana bakagombye guhagarara abakora abapima bagapima dosiye zigakorwa mu buryo busanzwe ariko nkanabakemera nyine yuko izo kamera zo ku muhanda zibafata zirabafata icyo ni kimwe ikindi muri tweet twagiye tubona umuntu aravuga ati ikinyabiziga cyanjye bacyandikiye kamera yacyandikiye kandi giparitse mu rugo ariko ngo ibyo bintu bibaho ntabwo bibaho byabaho se bite kubera ko iriya kamera okay ndemera yuko umuntu ashobora kwibeshya umuntu kujisho ashobora kwibeshya nibyo kamera yafashe umuntu ashobora kwandika inyuguti akayitiranya birashoboka ariko akenshi ubwo ndashaka kubwira abo ngabo batwitinga ndetse bagatagenga cyangwa bakamenyesha abayobozi batandukanye mbese nibitutsi byinshi kuri polisi mikorere mibi nibiki ariko wajya kureba wakurura ya mashusho kamera yafashe ukamubwira uti imodoka yawe ntago ari Toyota Corolla ya Rouge Bordeaux ifite plaque zingizi akasaba imbabazi ukibaza mu by'ukuri impamvu abafashe ikinyoma nk'icyo ngicyo akagikubita kukabona bose kuri bose babireba akanduza isura mu by'ukuri ry'urwego runaka kandi wabimwereka akagusaba imbabazi so turabakangurira rero yuko niba azi neza yuko mu by'ukuri inzira nk'izo inzira yaziciyemo yakagombye kutwegera mbere yuko yandika abeshya ashyira ibinyoma ku kandi nta nabwo amenya ko n'ababandi yanditse yoherereza bose babisubiza kuri kubo bireba kurikirana iki kibazo rwose uwo muntu yafashwe hajemo no kubeshyira urwego kandi kamera ikabyerekana ubwo ahanwa muri bwa buryo yari guhanwamo yakoze rya kosa kugeza ubu ngubu nta tumuhanisha igihano icyo cya mbere cy'uko nyine yakoze yishe amategeko yo mu muhanda ariko ndimo ndababurira kuko amaherezo tuzajya tubahanira n'ibyo byaha bindi byo kuyobya ubuyobozi bwo guharabika ku rwego ibintu nk'ibyo ngibyo ibyo rero naryo ni ikoranabuhanga rikomeye hari n'abandi bakora ubujura bakora ubujura haba kuri moto akaba atwaye moto nyuma umuntu akavuga ati umumotari runaka bigenze bityo biroroshye rero iyo iriya mubazi yaricanye ko duhita tumenya ngo iyo moto runaka yarigeze ahangaha yibye muri ubu buryo dufite ibihumbi kugeza ubu ngubu 18650 bifite mubazi hanyuma ni hafi 5000 nabyo bitarayibona ariko bifite rendezvous icyo nshaka kubwira abamotari nabyo nuko burya iyo bagenda mu muhanda tuba tubizi tuba tubareba uwacanye mubazi turamumenya turamenya ngo mu 5000 biri mu muhanda bya moto abacanye mubazi ni 200 tuvuge 2 cyangwa se 1000 cyangwa se 500 so ibyo rero mukaba mwamenya n'abari bo cyane bifata umwanya wabimenye ariko ashobora no kubwira ngo sinayicanye kuko uyu munsi sinakoze kandi ari mu muhanda abenshi bazikuraho abenshi ariko icyo dukangurira abantu babo bamotari nuko iryo koranabuhanga ryashyiriweho kugira ngo nabo umutekano wabo ucungwe kubera yuko iyo yayicanye dushobora kumenya ngo yarahererereye ahangaha iyo hari abantu bamuteze igico bakaba bamugirira nabi
tumenya aho dushakishiriza abagenzi nabo ni nkuko nguko oya hari numu hari umwana baherutse kwibanzi avuye ku ishuri nimugoro afite akabuka computer abantu baramushikuza afata plaque za moto yagiye gushakisha ngo moto niba byaragenze gute yarabuze ukibaza icyo gihe ifite yamubaze uhita unabigaragaza ukamenya ngo yari iyi ngiyi ukanabikurikirana ukamenya na nyirayo biroroshye yafashe na plaque ho rwose niyo nta mubazi yabiriho turayikurikirana kandi tukayimenya si ibyo gusa rero hari ni n'abandi abangaba banga kugendera iburyo bw'umuhanda bakagendera ibumoso bw'umuhanda umupolisi akamufata akaburana ati nyamara kandi abapolisi banyu baba bandenganyije barabeshya abo ngabo nabo abafite ibinyabiziga turabakangurira gukomeza kugendera iburyo bw'umuhanda bagatanga inzira ibumoso kubera yuko iyo ushatse kurenganurwa bari abapolisi baba bambaye kamera mu gatuza iryo naryo n'ikoranabuhanga tukongera tugasubiza inyuma tukareba mu muhanda uko byari byifashe urengana tukamurenganura cyane cyane ariko ibyagaragaye nuko umupolisi abafite rezo kubera yuko ntashobora kwibeshya umupolisi kamera iba yabifashe hatari kamera se oya bari ababafata baba bambaye kamera mu gatuza ku buryo ikinyabiziga gituruka imbere akireba ni evidence mbese ya ikindi iryo naryo n'ikoranabuhanga irindi koranabuhanga rero ni kutagendana amafaranga dukunze kubivuga mu mataxi za tap and go ku bamotari kwishyura bakoresheje mobile money ibyo nabyo turabikangurira cyane cyane muri iki gihe covid yumvise yuko mu by'ukuri yongeye kubyura umutwe aho mu masaha 24 usanga hari abantu hejuru ya 30 banduye nko mu Rwanda ndimo ndatanga imibare y'amasaha 24 ashize ibyo rero nabyo bituma abantu birinda bigatuma kwibana kukwiba bitabaho cyane cyane kuba wishyuye nyine ukoresheje iryo koranabuhanga muri make usibye ibyo ngibyo hari n'ibya speed governor twavuze yagabanuye neza impanuka ku buryo za intervention zisaba indege za bisi zagwaga muri metero 100 ngaho uvuye ku muhanda za accident zikomeye ubona zagabanutse ku buryo bugaragara igitangaje rero nuko hari nk'ejo hari umuturage rwose wampamagaye arambwira ati hano hari imodoka ya agence ndashaka kuvuga uburyo ari kwirukanka ndemeza yuko nta speed governor irimo turebye ko dusanga amaze hafi ibyumweru bibiri yarayikuyeho ibyo nibyo urumva yuko birababaje cyane iyo modoka nubwo bwose itakoze accident muri iyo minsi ariko yashobora gukora accident kandi impanuka ikomeye cyane ibyo rero turasaba yuko mu by'ukuri abantu bose babyitwararika kandi tugashimira abaturage baduha amakuru umunsi ku wundi kugira ngo twirinde impanuka zo mu muhanda ngira ngo uko ikoranabuhanga ririmo gukomeza kwiyongera muri gahunda zose ndetse no mu muhanda hadasigaye abantu bazagira aho barimenyere ndetse yumve ko nibyo kuburana kuko muhora mu bintu nk'ibyo kandi kamerika bigaragaza ubwo bakoresha umuhanda mujye mumenya ngo usibye no gukorera ku jisho hari n'ubundi buryo uri bari kukubona ubutumwa bwatangiye kuza ari bwinshi ati mwaramutse yitwa Zaburi Yesu Zaburi ati ndi bugeshi ati umutekano wo mu muhanda urakenewe cyane cyane mu muhanda uva mahoko uzamuka werekeza mu masoko icyakora abanyamagare bafata ku mafuso barambabaza cyane murebe icyo mwadufasha naho uwitwa Manirafasha ati ndabasuhuje ni Rusizi Nyakabuye muri Gaseke mbanje kubashimira ku biganiro byiza mutugezaho none se watswe ruswa mu muhanda wahamagara ku yihe mirongo naho undi yitwa Edison ati umutekano w'umuhanda uragenda neza ko nta mpanuka nyinshi zikiboneka kubera abapolisi barimo kuwurinda neza kabisa na sans permis niba ari nyine batwara badafite ati igera mu muhanda ati iyo bagufashe bagahita baguca amande umutekano w'umuhanda nta kibazo undi ati mwaramutse bageze kuri cya kibazo babaza buri munsi ariko ndibaza ko uyu munsi mubaha igisubizo ati mutubarize igihe bazafungurira ku bashaka gukorera
provisoire ati turabikeneye undi ati mutubariza fund niba ibizamini bizakorerwa mu busanzu yowe yamaze kumenya makuru ari arashaka kumenya aho bizakorerwa wenda mwababwira ku kuri iyi nimero bahamagaraho igihe watse ruswa mu muhanda ndetse mukomeze musubiza kuri ibibazo tubabajije musoreze kuri iki ngiki cyo kubabwira igihe gahunda yo gukorera ibizami wahera kuri icyo ngicyo kubera yuko message tumaze iminsi tubona ari nyinshi ni nyinshi cyane abantu baranyotewe gukora ibizami byo gutwara ibinyabiziga itangazo rero ryarayo risohotse ni ukuvuga ngo guhera uyu munsi mu gitondo umuntu ushaka kwiyandikisha yajya ku irembo akiyandikisha kugira ngo bakorere urwo rushya rw'agateganyo cyangwa se urwa burundu ikindi nuko impinduka zirimo nuko tuzaba tugenda experience ya covid yatweretse ko dushobora gufata imibare minini hanyuma ntibashobore gukoreshwa so bazajya rero bandika mu byiciro babanze bafate nk'ibihumbi bitanu bakore biyandikishe bakore barangire nyuma y'amezi atatu bongere batanga itangazo biyandikishe bakore barangire nicyo gituma batararanya hanyuma ntabararanye uyu munsi bari muri systeme barindiriye kuzakora oya keretse abantu bose babe bariyandikishije barakoze ubu ngubu hasigaye akarere ka Ngoma nako kazarangiza gukora ejo utundi turere twa Rusizi na Rubavu barakora uyu munsi abari basigaye yego ubwo bivuze ngo bazajya hafata nk'abo ngabo mu waruvuze bitanu bakore barangire mwongere mu bwe muti kwiyandikisha birongeye ikindi ni uko bijyanye n'impushya z'agateganyo bya online bikoresha ikoranabuhanga amasantre hanze ya Kigali ntabwo arafungura ifunguye niyo ku Muhima bafungura kuwa gatandatu ubwo ushatse kwiyandikisha nawe ngo akore online akoreshe computer ibyo bizami yamenya yuko iyo gahunda yo kuwa gatandatu ibihari akajya ku irembo akaplayinga bakamufata bakamubwira igihe ari buze gukorera ikizami uyu wabazaga ngo tuzakorera Busanza bya Busanza centre ya Busanza yarafunguye barimo bari settinga neza ariko kugira ngo bamenye neza gahunda nuko bahamagara kuri ya nimero 0788 31 53 0788 31 53 yego hari uwavuze mu byaruswa w'inyakabuye uvuga ati ubonye umuntu arya ruswa ku muhanda umupolisi arya ruswa ku muhanda hari urwego dufite rushinzwe ibyo byo kurwanya ruswa bahamagara urwo rwego kuri 997 cyangwa se bagahamagara n'urwego rwa traffic ubwarwo hari serivisi ibishinzwe ikoresha 0788 31 12 15 bakabasha gutanga amakuru kugira ngo ibyo bintu bikurikirane ubwo nyine ruswa urabizi ko kuyitanga ni icyaha ndetse no kuyakira ni ikindi mugerageze gutanga amakuru ariko niho nanayitanga na umuntu yanakugaya cyane ntago gutanga ruswa kuri iki gihe ari byo hanyuma fandi reka tubashimire cyane ubwo tuzongera kuwa gatanu twongera turebe uko umutekano w'umuhanda wifashe murakoze namwe